Ndavuga ni rero ibyo bizuru muri kurata, mutayakoropesha urusengero, mutagira icyo muyama. Imana yo mu ijuru igiye kuza itambuke mu gihugu. Icyo bizuru izabikubita igiti, bizabashwanyagurikiraho. Kane n'ibyo bintu, ntimwibuke icyo amazuru yakoze 94, amaraso akameneka kubera amazuru yonyine. Mu gitondo ku cyumweru turitegura, nuko ubwo noneho mu mwanya bampaye ijambo ry'Imana ngo mbwirize, ariko Imana yari yangendereye, imbwira, isanga mu nzozi, imbwira ko ndi bwigishe ku kibazo cy'amoko, nuko Ubuhutu n'Ubututsi n'Ubutwa. Ariko si ibyo gusa, no mu bindi bihugu ahantu hose bazengerejwe n'amoko. Nababwira ko mu ijuru ntabwo abanyamoko bazagerayo. Reka reka, bisaba kwiyambura byose kuko turi ubwoko bumwe, ishyanga ryera. Noneho ndigisha, ngeze hagati, kubera inzozi nari narose, nabonaga Umuhutu izuru rivuye aha rikagera iriya gutyo, Umututsi izuru rigeze iriya, mbese izuru ntaho rihuriye n'umuntu, utabona inzu wicazamo umuntu kubera izuru. Amazuru yarabaye amazuru. Kabiri, aho hantu batangaga inshingano kubera amoko, bakaba bagusengera ubudiyakoni kubera amoko, gahabwa ubuyobozi mu itorero kubera amazuru. Ndigisha, mbigisha ijambo Umwuka w'Imana yari yanzaniye muri Luka, Nkuru Nziza uko yanditswe na Luka, ibice 4, ku murongo numva ari uwa 13, rivuga ngo aho Yesu yagiye ku iriba rya Yakobo akahicara, yaraze umwana we Yosefu. Nuko ngo ahasigaye haza umugore w'Umusamariya aje kuvoma. Abigishwa be bari bagiye mu kirorero gushaka ibyo kurya. Ngo nuko Yesu abonye wa mugore, aramubwira ngo: "Mugore, mba utuzi two kunywa." Wa mugore aramubwira ngo: "Kuri Umuyuda, njye nkaba Umusamariyakazi, uransabira icyo amazi?" Kuko Abayuda n'Abasamariya bari bafitanye inzigo. Yesu aramubwira ngo: "Yaba wari uzi impano y'Imana, ukamenya uri kugusaba amazi uwo ari we, wakamuhaye ubwo Buhutu bwawe, ubwo Bututsi, ubwo Buzigaba n'Ubwega n'ubuki byose n'Ubunyiginya, ibyo byose abantu bijanditsemo, kuko ibyo byose nibyo abantu biyita." Ariko ndabwira abantu ngo bazirikane, uvuka iso na nyoko nta zuru bagushyizeho, nawe ubwawe wisanze amazuru akuriho. Kabiri, ntawe ugira gutya ati ngo haze wenda agatobe, ubushera, Fanta se, twese ni ibitera seseme, riba izuru ry'umuzungu cyangwa iry'umwirabura. Ntawakagombye kugira icyapfa n'umuntu bitewe n'uko yaremwe. Ni kandi Satani nimubo waduteje amoko y'amaso, twamarana. Ni ikibazo, ufite manini yahiga ufite mato, ufite mato agahiga ufite manini. Ibyo byose bizanwa n'umubi ari we Satani. Nuko ndavuga ni rero ibyo bizuru muri kurata, mutayakoropesha urusengero, mutagira icyo muyamaza, ni Imana yo mu ijuru igiye kuza itambuke mu gihugu. Ibyo bizuru izabikubita igiti, bizabashwanyagurikiraho. Mutandukane n'ibyo bintu. Ntimwibuke icyo amazuru yakoze 94, amaraso akameneka kubera amazuru yonyine. Pasiteri icyo gihe ararakara, abwira diyakoni ko barakaye nyine, ngo nari nabinjiriye mu buzima. Ava ku ruhimbi yihuse agiye kunkubita urushyi, agize bambe aho ngaho, sorry, mwihangane, ahubwo yagize gutya akaboko agiye kunyaka mikoro, ukuboko guhera gutya bo. Noneho umudiyakoni agira ngo pasiteri arantegereje, nawe ahita aza. Uwo mugabo, umudiyakoni mukuru, araza agize gutya ikiganza, nawe giheruka. Parariza. Noneho baguma utyo, ndabazibukira, njya nigisha. Icyo gihe abantu buzura Umwuka, byari nko mu ma saa 6. Narigishije, ndihanisha, pasiteri yirirwa uku, nawe mudiyakoni yirirwa uku, kugeza byageze nka saa 9, nibwo twashoje iteraniro ryo ku cyumweru. Ndangije ndagenda, afata pasiteri nawe mudiyakoni, ndagenda nti: "Nimugende mujye mu myanya yanyu, murabona mwarwanya Imana yantumye mukayishobora." Ngo bamaze igihe kingana gute bameze gutyo? Guhera mu ma saa 6 kugeza isaa 9 biriwe gutyo, undi gutya. Nawe urakomeza urabwiriza, urabibona? Ndabihorera. Ariko byatumye abari bari aho bihana ibyaha, n'ay'amoko barayatura. Ubwo wahise umenya ikintu gitumye bamera gutyo? Imana niyo yonyine. Niba Imana ivuga ngo: "Aho uzajya hose nzajyana nawe," hari igihe ikwereka. Kandi nkanswe ariyo yari yambwiye ngo nigishe kuri icyo kintu, yari izi icyo uri bukore. Ntabwo njye menya imigambi y'Imana. Gusa hari ibitangaza bitubaho, niyo mpamvu byitwa ibitangaza. Ukubwira ngo nari isanzwe mbizi ko biri bube, aba akubeshye. Aba bantu bavuga ngo ngwino akira igitangaza cyawe, icyo ntabwo ari igitangaza, bituruka ku mubi, kuko nawe nyiri gukoreshwa igitangaza Imana iragutungura. Nuko birangiye ya Mana yo kabyara, icyo gihe pasiteri yahise asohoka ajya mu gikari, abwira abadiyakoni ngo umuha n'amazi yo kunywa ndamutangira raporo. Nuko ahamagara ku murenge. Ubwo amahirwe, exécutif yari umudivantiste, yari yibereye mu bukwe, abwira undi muntu umwungirije, azana n'abadaso babiri ngo baze kumfata, ariko ntabwo bari bazi icyo bahamagarijwe. Dore ko bakunda kumpimbira icyaha, bakavuga ngo nazanye amacakubiri, ngo ingengabitekerezo. Nuko baje, mu kuhagera wa mugabo ntabwo yari umukristo waje usimbuye exécutif w'umurenge. Imana yari yarayimugendereye nijoro mu nzozi, akimbona nkariya ahita atangara, aravuga ati: "Yuuu," ati: "Bajya bavuga ko habaho abahanuzi simbyemere," ati: "Burya nemeye koko ko habaho abahanuzi," ati: "Dore wowe," icyo gihe nambaye imyenda idoze mu bitenge, ati: "Wowe," ati: "Naraye ngurose mu nzozi," ati: "Naraye mbonye umugabo wambaye ikanzu yera," ati: "Arakunyereka, arangije arambwira ngo uyu ni umukobwa waturutse i Kigali." Nyine nambaye ijipo n'akaribaya gutyo n'igitenge bisa, ntabwo wari wapfa kumenya ko ndi umukobwa. Nuko abantu bari aho bose ngo n'ubundi ni umukobwa waturutse i Kigali, ngo ye baba, ngo nibyo se, ngo noneho burya nanjye nzahanura. Arambwira ngo uwo mugabo yambwiye ngo nkikubona ngo uhereze 10,000. Ahita akora mu mufuko, amereza inote ebyiri za 5. Ubwo abakristu benshi bari aho bari bankunze. Nuko bari batumije moto, mpita mfata akamoto kangeza i Muhanga. Nuko moto ingejeje i Muhanga, mpita mfata n'imodoka ingeze i Kigali. Wa mugabo yagiye gukurikirana icyo bamuhamagarije, ngewe riziki nagiye kare. Ubwo Imana ibirandengeye. Ni nk'ibihe bintu ujya wibuka Imana yagukijije ukavuga uti: "Imana, usibye na kiriya, na nyuma y'ibi ngibi n'iki ndakigushimira"? Igitangaza cya mbere mu buzima bwanjye ni igitangaza Imana yankijije amasasu ku Gisenyi, bandasaho abiri, ko ariho iwacu, akangwaho akagwa hasi. Hari ryari? Ni muri, numva ari muri 98. Nari ngiri umwana, ariko icyo gihe nari mfitanye amakimbirane n'ababyeyi, baranciye iwacu baza kuntuma mu gice cy'ibirunga, ariko ni mama wari wabikoze, we yashakaga ko nza gupfa. Ngwa mu maboko y'abacengezi, ndaswaho amasasu abiri, angwaho agwa hasi. Ubwo rero icyo ni igitangaza njya nibuka niyo nagiraga intege nke, umwuka w'Imana akansanga mu bintu umwuka ajya anyibutsa, cyangwa se mu bahanuzi Imana yajyaga inuma abantu bataranamenya Imana, mu bimenyetso Imana yamuhaga uwo muhanuzi Imana yatumye kuri njye. Mu bitangaza bya mbere yajyaga Imana ambwira ngo: "Imana yagukijije amasasu, ibuka amasasu abiri." Kikaba ari ikimenyetso mu buhanuzi anzaniye, bigatuma ntangira kumva n'ibindi. Ikindi gitangaza ni icya hano hirya Kadirake, Imana ihangoresha naranze kwemera ko ngira umwuka wera. Ibyo nabyo ndumva narabivuze ku mbuga nkoranyambaga cyane. Cyari ikimenyetso Imana yanyihereye ngo inyereke ko umwuka wayo aba kuri njye muri 2012. N'utundi n'ibindi, sawa. Imana irakora se? Ubwo se urumva itarakoze? Ni urugero, ni uwuhe mujenerali barasaho amasasu akagwa hasi, byibuze akavuga ngo ni generali, akamutinya? Ni uwuhe muperezida amasasu yagwaho akagwa hasi? Icyo ni igitangaza Imana ubwayo yankoreye, nanjye ubwanjye ntabwo nari nzi ko byabaho. Ari byo rya jambo riboneka rivuga muri Yesaya ngo nuca mu muriro ntuzashya, nuca mu mazi ntazagutembana. Icyo ni igitangaza gikorwa n'Imana ubwayo, atari abantu. None ko mbona no mu kuvuga n'imivugire yawe uba uri umuntu wizeye, urashikamye koko mu Mana, kwizera ubundi bisaba nk'iki, cyangwa ukwizera ni nk'iki nkawe? Ubundi baravuga ngo ni ukwizera, mbese ni ukwizera. Iyo wizeye ntabwo wizera ibintu biriho, Ariko wowe ubyizera nk'ibiriho, ibintu bitagaragarira amaso. Nk'ubu ni urugero, ushobora kuba wicaye wenda mu kazi ukora, bakakubwira ati: "Turashaka ko uzajya mu Burayi," kandi nta mwene wanyu uriyo, nta n'undi muntu uzaba usanze, twebwe uzatugendera. Ariko ukumva urabyizeye ko kuva ubibwiwe n'umuyobozi wawe bizabaho. Ni urugero, kuva mbibwiwe na kanaka bizabaho. Rero urumvikana, aho ni mu rwizero rw'ibintu biboneka. Ahangaha rero twe twizeye atari uko Imana twayibonye, ahubwo mu kuyigishwa twayizeye ko Imana iriho. Noneho hamwe no gusoma Ibyanditswe, hari ijambo riboneka mu Migani rivuga ngo: "Nkunda abankunda, abashakana umwete bazambona." Iyo wayishatse Imana biratinda ukayibona, ariko iyo wayishatse none ugashyiramo n'icyo bita umwete. Aka kantu umwete ni mu buryo bwose imbaraga. Hari impamvu uwo mwanditsi yashyizeho umwete. Ntabwo ari ukujya guterana bisanzwe ku cyumweru gusa, oya, kuyishakana umwete mu buryo bwose. Nimvuga gushaka Imana, hari uburyo bwinshi bwo kuyishaka. Hari akavido kamaze iminsi katrendinga k'umupasiteri uri kwigisha avuga uti ngo Imana yari igiye kugukiza. Ubwo yabwiraga umukristu ngo Imana yari igiye kugukiza uburwayi, ngo bagutanze, bagiye mu bapfumu batanga 300,000, ngo none ngo Imana iragukijije, ngo yazane, ngo uyazane hano mu rusengero. Warakabonye? Nakabonye abantu benshi bakavuze. Ukavuga icyo uriya mushumba uramubwira iki? Gira icyo umubwira. Muvandimwe, benda afite aho yakuye izo mbaraga, ariko impano y'Imana ntigurishwa ifeza cyangwa izahabu. Ubutumwa bwose buri kuvuga ngo zana, ngo kibe igitambo, ndetse nabonera kubwira abakristo: Yesu niwe gitambo, nta bindi bitambo, nta bindi bimaswa bagomba kubaga. Ikindi, numvisha avuga ijambo asa n'urigoreka ngo kugira ngo Imana nayo ibone igira imbaraga. Ntabwo Imana ihabwa imbaraga n'amafaranga, kuko ishaka amafaranga yajya muri Mondial, muri BNR. Ntabwo Imana yarindira utwo tuntu tw'ubusabusa twa fake. Imana ishaka cash ntabwo yaza kuyashakira mu Rwanda hano hafi, yajya muri biriya bihugu bikize bikungahaye ku isi. Biriya byose nigeze kubivugaho, iby'abahanuzi b'abanyamitwe, abatubuza, abapasiteri b'amabandi. Harya wise ingegera, wise? Nabise amabandi kandi koko ni ibisambo. So, umuntu arakubwira ngo tura, ngo kugira ngo Imana igukize urupfu, ngo zana amafaranga, ngo zana miliyoni. None se nk'uryo wabonye iriya video ntabwo ari mu mwuka? Wenda we niba warawumubonyeho, birashoboka ko mwe mwawubonye, ariko nawe ubimbajije uwo mwuka warawushidikanyije, kuko iyo uza kuwemera ntiwari kubimbaza hano kuri kamera. Nawe wahashyize akabazo, ni point d'interrogation. Kubera iki uwo mwuka w'Imana ukora kubera amafaranga? Ese Imana ntiyishoboye? Ubu se twebwe ntibaturoga? Ayo ntibatanga amafaranga amamiliyoni no mu bihugu byo hanze batugirira nabi? Ubu se Imana idukiza kuko ayo batanze natwe tuyafata tukongera tukajya kuyagira ngo ayazane hano mu rusengero? Ayo mafaranga agiye hese? Imana irayarya? Hari urwego buriraho bakayajyana mu ijuru? Ayo ni amabandi rwose. Wenda babyumva uko babishaka, n'abandi bose bari kubikora ni amabandi. Ni nk'iki rero ubwira aba bakirisitu? Ndabwira abakristo babe maso, kuko turi mu bihe bya nyuma, turi mu bihe byahanuwe. Umuhanuzi w'ukuri se uramubwizwa n'iki? Hmm? Umuhanuzi w'ukuri Yesu icyo yaravuze kimukubwira. Muri Ko n'abakristo Matayo aho ujya igice cya kubarenganya. 7, uhereye ku murongo wa 13, bavuga ngo: "Muce mu irembo rifunganye, kuko irembo rigari ari inzira ijyana abantu kurimbuka, kandi ni ngari, ni nini, abayinyuramo ni benshi, ariko inzira ijya mu bugingo iraruhije, abayinyuramo ni bake." Yaravuze ngo mwirinde, ni Yesu wabivuze. Ntabwo yigeze avuga ngo mwirinde abapfumu, kuko irabizi ko tugomba kubirinda, abasinzi irabizi ko ari ngombwa. Ahubwo yaravuze ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma, ni Kirisito wabivuze, baza aho muri basa n'intama ariko imbere ari amasega aryana. Aravuga ngo abanjye muzabamenyera ku mbuto. Umuhanuzi wese utagira imbuto, udakebwa, nashaka hano urumuri rumanuke, uzamenye iyo akomotse, ni ku mubi. Ntabwo ubundi Imana ntisabiriza, Imana irihagije. Ntabwo Imana isabiriza ngo kugira ngo ngire icyo ngukorera, ngo uhe umwana, ngo banza uzane ikimasa. Iyo ni imico ya satanique, kuko n'abapfumu niko babigenza. Ngo tanga imifuragiro, ngo tanga ibiki byose, ngo abakuru. Twahawe ku buntu. Yesu atuma abigishwa be yaravuze ngo: "Dore muhawe ku buntu, namwe muzatange ku buntu." Uzanyereka ahantu Pawulo intumwa yaba yakoraga ibitangaza n'umushwara, imishwara bakayimuzanira, igicucu cye kigakiza abantu. Uzanyereka aho Pawulo bamuhaye n'urukwavu kandi yakijije abantu. Ahubwo Bibiliya yararenze, aravuga ngo twabohaga amahema kugira ngo umurimo, ubutumwa bwiza butajyaho inkomyi, bukagaragara nabi. Ibi byose bigisha benshi bavuga ngo zana iyo modoka, ngo zana biriya, byose bituruka ku mubi. Rwose sindi umukozi w'Imana, simaze imyaka myinshi mwese. Hari ubwo asaba n'inkwavu byibuze cyangwa inkoko, hari unzanira inyoni. Niyo senze, hari umuntu ndabwira ngo jya kuzana byibuze n'inyoni cyangwa igi ry'inyoni kugira ngo Imana ikore? Twahawe ku buntu, tugomba gutanga ku bundi. Icya mbere, mwibuke ko mu byanditswe byera hari ibyo ba Paul bahanuye. Baravuga ngo mu minsi y'imperuka, turi kumwe, hazaduka inyigisho. Numva ari biri kwa Timoteyo: hazaduka inyigisho z'ibinyoma, hazaduka imyuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Mu minsi y'imperuka hazaduka imyuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Hari inyigisho zo z'ibitangaza, iyo myuka inasenya ingo, bakabwira umugore ngo umugabo si uwawe. Abo hose ndetse bakahanurira umuntu ibihuje n'amarangamutima, nk'uko Paul yabivuze ngo mu minsi y'imperuka amatwi y'abantu azaba barya, ntibazihanganira inyigisho nzima. Ntibazihanganira inyigisho nzima. Ngo abantu bazaba badakundana, badakunda babo, abantu bazaba bakunda imiya. Turi mu gihe inyigisho z'amadini menshi, Imana yabaye amafaranga. Niyo bagutumiye uri umwigisha ntukomore ku mafaranga, ntacyo uba wamaze. Ariko si uko byahoze. Habanje inyigisho zikiza ubugingo. N'aba bari gusaba, abasaza b'abashumba batwawe n'amafaranga, siko bahamagawe. Mbere batangije iby'umwuka, bashaka intama ngo bazishyikirize Kirisito, kuko niyo mission ya Yesu. Yaravuze ngo mugende, mujye guhindura abantu kuba abigishwa banjye. Ntabwo Yesu yigeze atuma abayobozi, abapasiteri, abashumba cyangwa se abapadiri ngo mujye guturisha. Yesu ntabwo yapfuye kubw'amaturo. Rero inyigisho zose ziganisha ku mafaranga ni irari ry'iby'isi, kandi biri gusohoza ibyahanuwe bimwe ba Paul bavuze mu minsi y'imperuka. Turi mu bihe bya nyuma aho imitima ya benshi itwawe n'amafaranga, ubutunzi bw'isi. Ubu se si byaba ari byo biri gutuma wenda aba bantu, kuko baravuga bati Imana ijya kurimbura ubwa mbere isi mu gihe cya Nowa, yaje kuyirimbuza umwuzure, ku bwa kabiri ishaka kuba yayirimbuza umuriro mu gihe cya Sodoma na Gomora, ku bwa Aburahamu. Yego, noneho iravuga, irirahira, iravuga uti: "Sinziyongera kurimbura iyi si." Iyo uvuze nk'imperuka, tuvuga imperuka, bamwe baravuga ati: "Shwi, imperuka y'umuntu ni ugupfa," abandi bati: "Ntabwo izaba." Nkawe ubwawe nk'umuhanuzi noneho None watumwe wasomye n'Imana. igitabo cy'Ibyahishuwe, gisoza Bibiliya, igaragaza irimbuka ry'isi. Gute? Yesu nawe yabivuzeho, kuko Yesu yaje gucungura abantu. Some muri Yohani mu gice cya mbere, avuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Byahishuwe Yohani yagaragaje irimbuka ry'isi. Ibyo twaba tugiye mu bindi bintu birebire, keretse twaganiriye ku isoza ry'ibi bihe, kuko bavuze ngo mu gihe cy'imperuka hazabaho imitingito, intambara n'impuha z'intambara, indwara z'ibyorezo, inzara, ibintu nk'ibyo bibanziriza imperuka, kurimbuka kw'isi. Rero Satani nawe ari gukora kugira ngo arangaze abantu mu kubarangariza mu nyigisho z'ibitangaza gusa, kugira ngo abantu batita kwita ku iherezo ryabo, bategure. None kuko Yesu yavuze muri Matayo 25 umurongo wa 31. Avuga ngo ku munsi w'urubanza hazabaho urubanza, azavangura intama n'ihene. Ihene zizajyanwa mu muriro, intama zizajyanwa mu bugingo buhora. Kuki hazabaho urubanza hakabaho n'uwo muriro? Mu bintu rero Satani yakoze, ari kunyura mu bashumba, ari kunyura mu bapasiteri, abavugabutumwa, abahanuzi, mbese abantu bose ari kuhanyura Satani kugira ngo abarangarize ubutunzi bw'isi, bibagirwe guteguza abakirisito, itorero, ko iyi si igiye kurangira. Bite ku iherezo ryabo, banitegure nk'abagenzi bagomba kujya mu ijuru. Ariyo mpamvu abantu bari kubahereza inyigisho zihuje n'amarari, kukubwira ko wambaye ubusa naho wagenda wambaye ikariso mu rusengero, icy'ingenzi ni uko ujyanye uruhago rw'amafaranga, nta kibazo rwose, uri umukirisitu. Naho wakuramo imyenda yose ukayitura, ukagenda wambaye ubusa, nta mupasiteri uragira ikibazo ngo uranyura hehe. Icy'ingenzi ni uko watuye. Ariko iyo si yo mission igamijwe. Icy'ingenzi mbere na mbere ni ubugingo bw'abantu. Ndetse na mbere aho kugira ngo umuntu ature atarikiranura n'Imana, ayo maturo yarorera, ayo maturo yarorera, umuntu akabanza. None se gutura ufite ibyaha ntaho biri bwandikwe mu ijuru, ni urugero, bimaze iki? Urabona iri terambere cyangwa iri koranabuhanga riri kuza atari ryo meruka y'iki gihe, cyane yuko haruguru nari maze kubwira yuko hari umukobwa waje kuba wagaragara yararwaye bimugiraho ingaruka, ari kwikinisha n'icyo cyuma. Ushaka kuvuga ko icyuma? Ibi byuma bicomekwa ku mashanyarazi, ari kwikinisha. Ariko ngira ngo nabyo byarahanuwe kandi byanditswe muri Bibiliya, bivuga ngo mu minsi y'imbere uko ubwenge buzagwira. Si ubwenge bwo kubaha Imana, ko bivuga ngo ibyaha hazaba hagwiriye ubugome n'ibindi. Urwo ni mu iterambere, mu rwego rwo gusambana. Niho rero abantu bari kurushaho kugenda baba babi, amadivorce, ingo zigasenyuka ku bwinshi. Rimwe na rimwe nk'uwo muntu akiyoberanya akaza mu itorero ngo ni umuririmbyi, ni umukozi w'Imana. Nawe wibaza umuntu usambana n'amashanyarazi, ugasanga arakora ibidakorwa, bagasanga baratukisha izina ry'Uwiteka, Imana yera yo mu ijoro. Abantu babibazaho niho ntabwo yatinya kwambara mini kandi aririmba ngaka kenda kagaragaza isoni z'ubwambure, akavuga ngo ntacyo bitwaye kuba adatwara inda. Se reka reka, hariho iterambere, gushyiramo imiti y'amawonapo, ubundi umuntu agakora ibyaha uko abyumva kandi akihisha no mu nzu y'Imana. Kuko ihene n'intama, rya jambo nakubwiye, biragiriwe hamwe mu nzu y'Imana. Harimo abakirisitu ariko harimo n'abapagani, kandi abo bose biyambika uruhu rw'intama. N'uwo mukobwa ashobora kubikora agendereye iraha ry'umunsi umwe ryo kwambara agatimba ngo nawe yemeze abantu, ariko mu by'ukuri atagendereye kuba umubyeyi w'igihugu. Rimwe na rimwe rero niho mbonera kubwira urubyiruko ngo murusheho gusenga no kuyoborwa n'umwuka w'Imana, ko biravuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Ariko ibyo biragaragaza ibihe bya nyuma. Okay, dusoza, ni izihe nama n'impanuro wahereza urubyiruko ruri kwijandika muri ibyo bintu, ndetse n'abakristu bari kuyobwa cyangwa bayobya n'abo bashumba babashumbuye? Inama ya mbere, ndashishikariza urubyiruko, abasore, abakobwa, kuko ntabwo ari bose babijyamo, hari abakobwa bazima birinda, nabo bahura n'abasore nakwita za ruhaya. Nabo mu mpande zombi hose seki barahari, shitani arahari. Ku bw'ibyo ndabagira inama mbere na mbere gukunda gusenga, bagakunda Umwami Yesu Kirisito akababera inshuti mu buzima bwabo. Kabiri, bakunde gusoma Bibiliya cyane kuruta kuyisomerwa n'abandi, bo ubwabo, kuko baracyari n'abasore, baracyari n'abakobwa, bafite amahirwe yo kubona umwanya uhagije wo gusoma ibyanditswe byera. Ikindi cya gatatu, mu misengere yabo bifuza impano y'umwuka wera, kuko abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Umwuka wera, Yesu yaravuze abwira abigishwa be ngo icyaba cyiza ni uko nagenda, nzaboherereza umufasha, niwe uzabasobanurira byose, azajya yenda no ku mabanga ya Data ayabagezeho. Umukobwa ufite umwuka wera atandukana n'abandi, nta gashurashura. Ntago yirukanga mu ngo z'abasore, ntagasebya ababyeyi, ndetse yubahisha igihugu. Umusore ufite Umwuka Wera aba icyitegererezo, ntawe utamukunda, aba yiyubashye naho yaba ari umukene. N'abakobwa navuga wenda bafite iterambere bamwifuza, kuko uwo musore wubaha Imana, udashurashura, niyo yubatse urugo akagira amahirwe agahura n'umukobwa muzima, urugo rwabo ruba icyitegererezo aho batura hose, aho baba hose, baba bakennye, baba bakize. Ejo hazaza bazakomokwaho n'abana bazima. Ariko ibyo bifashwamo n'iki? Bibiliya iravuga ngo umugore mwiza umuhabwa n'Uwiteka. Iyo uri umusore warubashye Imana, nayo hari ikigukorera. Iyo uri umukobwa ukubaha Imana, navuga mu mvugo y'ab'iki gihe ngo igukoraho ikimenyane. Ntiyapfa gutuma utoragurwa n'ibibonetse byose warubashye Imana. Ndagira inama urubyiruko. Kandi icya kabiri nanone nakwibagirwa gushyiraho, ntabwo ibyiringiro ari ugushaka kubaka ingo gusa. Uri umukobwa ukubaha Imana, utashye udashatse, hari amakamba, hari umuganura, hari abantu mu ijuru. Iyo usomye ibya ijuru urabibona ngo aho Yohani yabonaga mu ijuru mu iyerekwa, avuga ngo: "Mbese abo ni bande? Bariya ni bande?" Aravuga ngo bariya ni abavuye mu mibabaro. Iryo jambo riramfasha, ngo ikomeye cyane, bavuye mu mibabaro ikomeye yo mu isi, ngo bariya ntibigeze banduzwa n'abagore. Kandi hari n'abatubanjirije batigeze biyanduza, nka ba Daniyeli barinze bataha batubatse, ba Saduraka, Meshake, ba Yeremiya. Wigeze wumva aho Yeremiya yafashe irembo? Yohana, wigeze wumva? Aranga bavuga ngo kuba utarashaka uri umusore, ngo intama yaragukandagiye, bakaguteranya n'intama. Ese intama mwahuriye hehe koko? Tubwizanye ukuri, ngo inyombya yakuvugiye hejuru, uko ni ukubeshya rwose. Ni ukuvuga ngo turize Imana. Hari ijambo rivuga ngo kwitonda ukarindira byemeza umutware. Gushaka rwose nibyo, ariko mu gihe bitabayeho, udashatse si ishyano, kiranukira Imana. Hari abantu batigeze banduzwa n'isi, bya by'ubusambanyi. Abo bantu Imana ikemera ko bazarinda batabaruka badashatse. Bibiliya ivuga ngo abo ni umuganura w'Imana. Urumva ibihembo nabyo birahari. Ndashishikariza urubyiruko kutagira ubwoba no kudaterwa n'isi, ibikabyo biriho ngo byarangiye, ngo barakuzinze, uri umukobwa ugahahamuka rwose, utwatse umupfumu yapfundika. Imana yaremye ijuru n'isi ishatse kugushyingira, ntabwo rwose byatangirirwa. Nta n'umuntu ndumva wenda Imana yacira. Imana iravuga, ariko sindumva umuntu Imana yabwiye ngo nabujijwe n'utwatsi bapfunditse, nitwo twatumye ntagushyingira. Ikora uko ishaka, kuko iyo turi muri Kirisito Yesu tuba turi ibyaremwe bishya, ngo ibya kera biba bishize. Yashatse kukubakira ni nk'aka kanya. Ndashishikariza urubyiruko rutarubaka, abakobwa bakuze, abasore, bumve ko byacitse, ahubwo bakiranuke, birinde ibibi. Imana nibishima barubaka, batanubatse batahe ari inyangamugayo, bakomeze kwitwara neza. Wemezanya na ya mvugo y'iki gihe ngo nta gikwe? Eh? Wemezanya na ya mvugo y'iki gihe ngo nta gikwe? Oh, ibyo ngewe ibyo by'ibikwe simbizi, kuko sinjya mbigenderamo izo mvugo z'icyo gihe. Urumva afashe umwanzuro nawe. Wubatse ça va, utawubatse nta shyano ricitse. Icy'ingenzi ni ukubaha Imana, ukazabasha kubona ubwami bw'ijuru. Nicyo kintu gikaze, kuko hari n'abazubatse ubu byitwa ngo ni rwubaka uburore, bari kwicuza. Zirara zishya. Amadivorce ari menshi, bakicuza icyatumye. Hari n'abatarasenye, iyi saha bameze nk'abari mu matanura y'umuriro. Abo ujya wumva umugabo, ukumva ku makuru ngo umugore yatemye umugabo, bambe ngo yishe umugabo, umugabo yishe umugore. Nyamara yo atuza, ntago umugabo yari kumukerera, ntabwo umugore yari kumuha sumu yapanya. Rero Imana byose ibikora ibizi, iri mu ijuru. Hari igiti kibaho ntikera imbuto, kandi kigakura, bakavuga ngo wenda ni ikigabo, ngo n'ibiki gutyo. Ntabwo twese tubereyeho ko tuzapfa dushatse. Ikintu ndi guhumuriza urubyiruko, wubatse, utubatse, okay, nta kibazo rwose. Ntabwo ijuru rizajyamo abagore n'abagabo gusa, n'abajene bariyo. Sawa, sinzi niba hari ikindi ndumva. Ubwo ni ya nama cyangwa impanuro uhereza aba bashumba? Ni inama nahaga urubyiruko. Izo hari ku rubyiruko. None kandi ku bashumba? N'abubatse ingo. Wenda niba warahisemo nabi, usaba inema yo kwihangana, yo kutinubira ibyago. Bazagushaka, uraza kubahereza nimero zabo, wagushaka azakubone, uraza kuzibahereza twenda gusoza. Ahubwo abakristo n'abashumba noneho bose babwirire hamwe. Abakristo, icy'ingenzi, inama za mbere nabagira ni ukumvira Imana. Ntago ndwanya iby'abashumba. Hari abashumba bazima, hari abapasiteri bazima, ariko nanone hari abakristo babona abashumba bamwe gutyo, kuko no mu ntumwa za Yesu hari harimo Yuda. Hari igihe nka wa mupasiteri baherutse gufatira ku Ruyenzi ari gusambana, uwo yaguha inama ukayigenderaho uri umubyeyi? Aho ngaho bagira ubushishozi, babiyobowemo n'ijambo ry'Imana. Mu gihe umushumba ari kukubwira ngo kora gutya ariko bidahujwe n'ibyanditswe, uwo muntu usabwa kumwirinda. Kabiri, abashumba nabo bari mu kuri, ndabashishikariza gukomera ku bwa bagenzi babo bari gusebya izina ryabo, kandi bagasenga kugira ngo uwo mubare mutoya usigaye wubahe Imana w'abapasiteri n'abashumba baharanire kwegera Imana, amatabaza yabo yake, kugira ngo iki cyasha umwanzi ari kuzana mu itorero gusebya abatambyi bazima, barebe ko cyavaho. Kandi natwe dukomeje urugamba rwo gusengera abatambyi bazima, abapasiteri bazima. Ni ukuri bihangane. Cyakoze abo Satani yazanye, nababwira itangazo ry'uko imbere gatoya Imana hari ikiraza gukora mu itorero, izaza isukura itorero, nta kibazo. Riziki Chantal, muraho.